SJ Enterprise, Kotinja TV Show. Iyi ni Kotinja TV Show, turakakuzaniye uyu munsi, ni ak'abatoya. Urubyiruko, mwigire hino rero, ni akanyu. Amazina yanjye nitwa Yannick, uyu ni chéri wanjye Yannick. Njyewe ndabizi neza ko chéri wanjye iyo mubonye mpita mbamo benshi, nkaseka, nkishima kubera agasura kawe chéri. Nanjye nuko chouchou, ndagukunda, mbitekerezaho cyane iyo nkubonye nkajya mu kwezi. Chéri, usa na bike, umeze nka Bikira Mariya. Yiga ko Mana yanjye, nuko se koko chéri, nanjye iyo nkubonye umutima wanjye numva ntuje, ndazungera mu mutwe, imitima ikambana myinshi. Nanjye nuko chéri, iyo nkubonye ndaseka, nkamwenyura, nkumva ndishimye. Ni ukuri, imbere yanjye, mu maso yanjye uri akamarayika gatoya chéri. Koko se nanjye nuko, iyi niyo mpamvu nzagukorera 100%. Nunkumbura chéri, uzajye umpamagara cyane, nzaba mpari ku bwawe, nzakurwanirira, nta cyagukoraho mpari chéri, ntacyo. Iga ko Mana yanjye, nzakurwanirira. Iyi ni Kotinja TV Show, mukore subscribe, naho ubutaha tuzasubira. Ciao ciao ciao.